Damu kumbuye umana ngunda hashizimisi tutabona na utobutoshe azirineje rurabo rwera soko kwiteke agasusuruko karasesekaye ngiye gusura umwana nkunda ngiye gusura utobutoshye umwana nkunda arasa na bike Mana nikunda ngizukurize numba mabwire amagambo y'abantu aji yekuzanesha umutwe nyawusa eri na mana nikunda ngizukurize numba mabwire amagambo y'abantu aji yekuzanesha umutwe nyawusa nakabaruwanyibona nategereje amezi yose ese waba warabonye undi mwana eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye nakabaruwanyibona nategereje amezi yose ese waba warabonye undi mwana eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye umuhanda Kigali Butare sinziba mu matagisi yenda mbaririza eri na nkunda eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye umuhanda Kigali Butare sinziba mu matagisi yenda mbaririza eri na nkunda eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye rubanda mwese ndabitabaje uzambonera eri na uti rwose warahemutse cyane eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye rubanda mwese ndabitabaje uzambonera eri na uti rwose warahemutse cyane eri nambwira niba warabonye abandi nabyo mbimenye uti rwose warahemutse cyane eri na wowe nuzi no kuvuga uti byibura bayi bayi uko nagiye Bugande bambariye bambeshya ngo ugiye i Buganda bataye ubutindi ndararuka njye i Buganda ndararuka njye i Buganda
bajyaga bambwira ngo abavayo bazana ivarisi n'agasafuri n'agatara bacanye ku manywa ya Rukama ndararuka ngi Uganda ndararuka ngi Uganda Besha abantu biwacu ko ngi kiga bantu mayibintu bamana amafaranga ndayambukana Ngoko konaji Uganda Masaka ambala nenda ndara gusa Nenda njira umuji kamara na mirembe Goku konaji Uganda Mura n'umugore Tagandi sitemu Nimaru njitemu Namukurikira kuko nzi kama kazi Tugeze mu rugo Amagatebe Atitura wansi Kale unyabu Mujitondo nanjira kazi kubo Hashizi nyaki virindagaru Inzambesha ngonamburi we mbarara Goku konaji Uganda Umukobwa nasabaga ararongorwa ibyanjye bimarwa n'umukeno ibyo byose byabaye imitagihe ayiwe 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 ngo kuko naji Uganda hehe no gusubira Uganda ayiwe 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 ngo kuko naji Uganda hehe no gusubira Uganda ayiwe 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 nuko nagiye i Buganda reka ndiye ku butumwa bugufi abantu mujye kuri YouTube mwandike kuko kuri YouTube ntago butumwa bwo byigana cyane nko ku murongo wa telefone ubwo abantu rwo mukoresha online nabagira inama yo kujya kuri YouTube bikomba rwose ho ntago ari kwa kundi buza bugataruka ubundi bukaza buza busimbura ubundi ndabona yagize ati Monica tona ndabakurikiye hano kivugiza karambi Mano bande turejimye ndabasaba indirimbo bita urwibutso rw'umutoni shimice muvandimwe na Patrick kuruhura na Kizito na mama nano yagize ati ndabakurikiye nitwa Juvenal na zirizi ntezirizaza ndabasaba ko mano bande yama indirimbo yitwa nyamibwa igikundiro ishimije sheri wanje witwa Jackie ari mu Bugesera yagize ati nsamwire bwize giye kugatoma modurangire muducurangira urwiririza yabyumva horesheri wanje Josiane ayimushimishe yashyizeho na mama we na se na turi nayo na Foste na ugiri imana ndabona yose ni Samuel bwizeye ugatoma modu butumwa na busomye tugiye kujya ubwo tugiye kujya kuri indirimbo urwiririza hari urwibutso iyo bari badusabye twatwasa mutari mwashyizeho nkumbuye mwana twariranye n'etujya kuri nyabimbwa y'igikundiro n'urwibutso rw'umutoni aha dusigaye duhite tugana no kumusoza ndabona iminota nayo yagiye Twareranwe buri joro ndamurota icyaza mango tubane
kabeho mwana twareranwe kabeho mwana twareranwe nangi yombonye kikuriza undi yombonye nkundi yombonye kigusetsa Mumbuye kakajisho kakandukunda kwirorera itekiyo murenge Mumbuye kagapfunsi Mumbuye kagapfunsi Nakagashiko kumatamba wangu bitaga kwicaranye Kabisite kaba kuvuze nukurubwizu basumbya numutima batageraho nagwaribyo guceceka undi yombonyusanga nangi yombonyugiye kuko ngira gahinda simvugira kuvuga gusa ndagukumbuye se waba ndetse ari byuhumbye gato nubaka kanya nanyaruka Nkumbuye umwana twareranwe uri joro ndamurota icyazamango tubane Harindwe wasabye urwibutso rw'umutoni Tembi tuze na mahoro Ahabata nibatuje bataramye Natashye rwose nsaratambuna Nihitiramo guturana n'umutoni Ayehe Yego rwibutso rw'umutoni Ayehe, yego rwibutso rw'umutoni Nakwanikira ugatinda kunsubiza Uzi neza ko nawundi nakunganya Ayehe
yego rwibutso rw'umutoni aye he aye he yego rwibutso rw'umutoni Genda wambarikamba
kundu cheshe bagenzi bawe utwibutse urugwiro nibihe twabanye byose bituma murata nyamibwa igikundiro. Ati bituma nkurata nyamibwa igikundiro impano bandi reka mbashimire cyane bakoze uyu munsi mwakoze cyane ego namwe mwakoze nizere ko rero Pasika mugiye kwirya neza nibyo rwose mbona kwifuriza abakristo Pasika nziza jo gahunda no gutaramira he ni mu ngo zacu ariko turabatumiye ni kariyo rwose n'umuntu utinyamamarekeya keya birambo rwose turamusuje nitwava hano tudasuje abantu dukorana hano mu isoko ndetse no mu mudugudu mvukamo wa Gasharu n'abayobozi baho harimo Kamanzi Sharire ndetse n'abandi nzi ko badoteza amatwi abose ndabasuhuje ndetse nabo muri Korali Kristo Umwami. Haririmba muri Kristo Umwami. Niyo mpamvu yabaye padiri yitwa padiri. Niyo mpamvu. Harya bakoze konseri ejo bundi nabahera mu minsi ishize. Ni Amidora Kuruwa ni Kristo. Ni Amidora Kuruwa. Niyo yakoze konseri. Niyo yakoze konseri. Ok. Amashimire rero. Yego. Tuzongere kubonana mu bihe nk'ibi cyangwa se mu mpera z'ukwezi n'ubundi ku kwa kane. Ego nibyo ariko ntago twagenda tudasize nimero ya telefone nk'uwakwitwifuza ariko n'abantu babandikiye bavuze bati nk'uyu yitwa kuri YouTube yise Rwanda Beauty ariko yitwa Fabrice ati ni Fabrice Nyanyenye kabasaza indirimbo cyuzuzo by Rugamba izo muzazi bahani mugaruka yagize ati umuntu ashaka kwiga umuziki bamufasha iki kadutange nimero ya telefone noneho ubwo twaza kuvuganira mu gikari ibindi byose murabivuganira mu gikari 0722 3295 220 iyo nimero iba no kuri WhatsApp na mugenzi wanjye yatanga indi nini 0728 6 5 12 12 ushaka ufite icyifuzo nawe akinyuza tukavugana rwose nta kibazo narakoze cyane Imano Band rero reka tuyishimire tuyifurize kugira ibihe byiza namwe mwese mwakurikira dishingiro mukomeje no kwitega amatwi mwe mwese mwahereye ku isaha y'isaha 11 turi kumwe muri iki kigano tukaba tugeze ku isaha y'isaha 2:28 reka mbashimire mbifurize kugira ibihe byiza ikiganiro susuruka nakagaruka tuzongera kuwa mbere iki kiganiro ariko weekend ibiganiro birahari turi dufite uzindukanye ijambo dufite ishingiro Sunday Gospel Relax aho tuzaba turi kumwe n'ibindi ibiganiro byinshi bigiye bitandukanye bya radio ishingiro na gahunda zirakomeje uyu munsi ikigoroba mufite siporo nigibura n'izindi gahunda nyinshi zigiye zitandukanye mu kanya gato muramufite menya byinshi na muzika ku isaha y'isastani gice sasaba gutyo nizere ko rero muze ku muri buze kugubwa neza mukaryoherwa mu kanya tugiye kubashyiramo indirimbo zihimbaza Imana n'izindi zigiye zitandukanye kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza ariko mbashimire cyane mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza Pasika nziza.